Tubonese niba ariko twumva ko yaba akuye ho mute nari namutatse kare ariko mu bantu bari hano nta muntu numwe wakwanga ko nongera gutaka Theoneste uwo twahinge umubavu akazina tumwitirira kandi nawe atajya yanga aba bantu baba bari mu Rwanda subiremo ko metre ntaganda yigeze kuvuga ngo ejo nzabibazwa ejo bizagenda gute haraho yavuze ngo mwakoze kuba mwantumiye nyamara turabashima cyane kuba mwabanye natwe none Theoneste niba unyumva noneho kare twigeze kukubura ushobora gushyiraho video cyangwa ukavana kuri myote ugatangira kuvuga ariko mbere yuko avuga ndagira ngo bibitse ko Theoneste ari umunyamakuru w'intwari dufite mu Rwanda kuko mu kazi bakora akazi gashobora kugira ikiguzi cyo kubura ubuzima cyangwa se cyo gufungwa kubera ko berekana amakuru nyayo ajyanye n'imibereho y'abaturage muri kiriya gihugu Theoneste ari mu ba mbere babikora kandi bakabikora neza nta kujya mu marangamutima akorera n'akazi gakomeye cyane kazubaka u Rwanda rw'ejo hazaza Theoneste niba unyumva wava kuri mute hanyuma ukaduha ubutumwa bwawe ndabashimiye kuri uyu mwanya mwiza muranyihangana network yanjye yananiye yakoze cyane bituma ishyuha karahuta kari kugenda kizimyazimya muranyihanganira rero kuba mwagiye mumbura ntago ari uko ntarindi kumwe namwe uyu munsi rero bisa nk'ibigoye kugira icyo umuntu anavugaho cyane ariko nk'icyo navuga ku muvandimwe Kizito Mihigo nuko ari intwari nk'uko yabiririmbye mu ndirimbo ye yise intwari hari icyo yagiye asaba abantu bagiye batandukanye kugira ikirenge muke uriya bwari ubuhanuzi yahanuraga ni byiza rero ko twamwigiraho kuko yari afite ikintu abantu benshi badapfa kugira cyo kumva ko abantu bose bakwiye kubana kandi bakabana mu mahoro ibyo abantu bapfa bakabyigizayo ahubwo bose bakareba icyatuma abantu babana amahoro ni ikintu rero abantu benshi muri iki gihugu cyacu badashobora kwakira neza cyane cyane iyo bigeze ku kintu cyo kubana mu mahoro iyo bigeze ku kintu yaririmbye indirimbo igisobanuro cy'urupfu ari nayo indirimbo ifite ubutumwa bukomeye mu ndirimbo zose yaririmbye kubigendanye n'abanyarwanda kuko ntago ari indirimbo igendanye n'imyemerere ni indirimbo isobanura nyine igisobanuro cy'urupfu aho harimo amagambo akomeye kandi akomereye ubutegetsi kugira ngo buyakire ari ibintu bigoye nyamara ni umuti buri muntu wese agomba kunywaho urasharira ariko buri wese agomba kunywa aho rero igihugu kigeze muri iyi minsi muri iyi myaka aho bigeze abantu bakwiye kubitekerezaho bakareka gukomeza guterana amagambo no gukomeza kwihakana guhakana ibintu kandi ibintu byarabaye abantu bose bareba mu by'ukuri Kizito Mihigo ibintu yavuze n'ibintu yakoze ntabwo igisubizo cyari uko yagombaga gupfa ngira ngo n'abamwishe cyangwa urupfu yapfuye ntekereza ko atari ikintu buri muntu wese yakwikorereza ngo hagire undi muntu watakaza ubuzima kubera yuko abantu bicaye bakumva ko umuntu agomba gupfa amaraso ntabwo ari ikintu cyo kwikorereza ntabwo ari umuntu utagize uruhare kugira ngo agere ku isi burya nta n'uruhare umuntu akwiye kugira ngo ave ku isi inzira zose byaba bicamo uko byagenda uko ariko kose nta muntu ukwiye kwicara mu nama iyo ari yo yose ivuga ngo runaka arabangamye akwiye gupfa nubwo abantu batabyemera ariko abantu ntabwo bambaye amashashi y'umukara mu maso uko byagenda kose barareba ni nayo mpamvu umuntu apfa abantu ntibabyemere nyamara abantu bashaka ko bemera ibyo abantu bavuze ngo umuntu yapfuye mu buryo ubu n'ubu n'ubu niba rero byanabaye twemere ko Satani ahari kandi akora kandi akorera mu bantu ashobora kujya mu matwi y'abantu akabemeza ko umuntu akwiye kubura ubuzima ariko burya abantu bashatse bamurwanya
n'Imana abantu birirwa bavuga mu rusengero kubemera n'abatayemera ariko bagendana nayo babana nayo Imana muri Bibiliya abayemera bivugwa ko ari urukundo Bibiliya ivuga ko Imana ari urukundo mu buzima busanzwe nta muntu uba utagira urukundo uvuga ngo nta n'utagira Imana ahubwo iyo abantu biyambura urwo rukundo bakarwikuramo niho usanga bakora ibikorwa bibi bituma abantu bakomeza guhangayika bari bazi ko bagiye gusubizwa bari bazi ko bagiye kubaho neza twebwe nge ntabwo ndi mupuru ndacyari mutoya ndacyari urubyiruko sindaruvamo ariko igihe ndimo mba numva buri muntu wese yabana n'undi mu mahoro ntawo abantu yego baravuga ngo ntazi bana zidakubitana amahembe ariko abantu bakwiye kwiga uburyo bacoca ibibazo byabo biciye mu nzira y'amahoro kuko igihe ibibazo byabereye turebye mu mateka dusanga igihe ntagiye u Rwanda rwigize rutuza mu kugira abantu batumva ibintu kimwe n'abandi icyo gihe cyose cyatambutse bisa nkaho nta kintu kigisha abantu kuko iyo urebye usanga igihe cyose cyagiye kiba abantu bagiye bagirana ibibazo baravuga ngo ingoma zirasa ngo ariko imirishyo niyitandukana ariko amateka yakabaye atwigisha kugira urukundo arirwo yamana nababwiraga abantu dushakira ahandi tukajya guhigira mu nsengero ariko tuyifitemo twubwacu urukundo nicyo kintu cyonyine kizafasha abantu kumva ko mugenzi wawe ariho kandi ariho kubwawe kandi ariho kugira ngo agufashe nawe umufashe mubashe kugera ku ntego z'Imana yatumye bashyira ku isi abantu nibadashyira hamwe ngo Kizito mihigo ababere urumuri niba byana nabaye abantu bakicara bakavuga ngo uyu muntu aratubangamiye kubera ibi n'ibi akavutswa ubuzima nibihagararira aho ngaho kuko byakabaye bitanga isomo bigaragaza kuko abantu nibatabona ko wica umunyakuru umwe baravuga ngo mu murambo w'umunyakuru umwe havukamo abanyakuru icumi bizaba rero urusorongo ntabwo byazahagarika amateka ntabwo abantu bazigera batuza nanubwo abantu bazigera batera imbere mu gihe bazaba bicara bari mu nama zo kugambanira abandi ngo bapfe baveho nta n'umwe wigeze agira uruhare mu kugeza umuntu ku isi umuntu arabyara hari n'ubwo ushobora gukurana ngo banzabyara abana batatu ariko hakavuka abana batanu cyangwa se ukanababura neza kubyara n'uko Imana no kurera n'uko Imana nubwo tuvuga ngo harera Imana ntabwo bikwiye kubaho ariko umuntu wabayeho wageze ku isi nta muntu ukwiye kumuvutsa ubuzima njyewe nta bintu byinshi nari nziranyeho na Kizito yasaga nk'aho ari mu gisata cy'imyidagaduro cyangwa se cya entertainment mu buryo busanzwe bw'abastari bw'umuhanzi ariko njyewe nkunda kumenyana na ba Berenage Maitre Ntaganda ba Victoire Ingabire ba Diane abantu nk'abo ngabo nibo tumenyana baba bari muri uwo murongo wa politiki kuko n'ibiganiro nkora kenshi niho babyerekeza mba ngamije kugira ngo byibuze dutange inyigisho zituma abantu bumva neza ko bakwiye kubana mu mahoro kuko nta wundi muti nta n'ikindi kintu kizashobora abanyarwanda usibye kumvikana no kwicara bakaganira kuganira rero n'umuntu waguhemukiye bijya bigorana ariko hari igihe biba ngombwa kubiha umuti usharira umuntu akawunywa abantu bakaganira iyo turebye mu mateka dusanga FPR ijya gutangira muri 1987 ngira ngo nanjye nibwo navutse yatangiye ivuga ko ishaka ko haba demokarasi haba ubwisanzure mu kuvuga ariko urebye usanga ibyo bintu bitaragezweho neza ijana ku ijana iyo urebye usanga abantu bose abenshi muri iki kiganiro muri hanze y'igihugu cy'u Rwanda kuba muri hanze y'igihugu cy'u Rwanda kandi leta iriho yaravugaga ko igomba guca ubuhu igiye ishaka guca ubuhungiro ubuhunzi kubera ko bavugaga ko ikirahure cyuzuye
ariko ugasanga ubu ngubu ngira ngo metri naganda ni uyu munsi twabiganiriye arimo avuga uburyo abantu ubu ibintu byahindutse ahubwo ntabwo bikiri ikirahure cyacyuzuye ahubwo byabaye ibindi bindi igihugu cyabaye gereza abantu bari mu gihugu bafunze udashobora udafite uburenganzira bwo kuba wajya aho ushaka bamwe bakama pasiporo bakayabura ukibaza icyo abantu baharaniye icyo gihe cyabari iki twebwe ngewe rero ndi mu murongo wo gufasha abo bantu bumva ibyo bagombaga kugera ariko batabigezeho no kubibura kugerageza kubishyira ku murongo neza nkunda rero ko mu muri mwe harimo abo tuganira bakaduha ibitekerezo komeze baduhe ibitekerezo mudushyigikire ariko munashyigikire ikintu cyitwa ukuri rwose ahantu hose hari ukuri umuntu wese uvuga ukuri umuntu ushaka ko abantu babana mu mahoro umuntu uvuga uti ibi byarabaye n'ibi byarabaye ariko byose birasa nta cyiza nta kibi nkuko Kizito yabiririmbye impfu zose zirangana zirasa wenda bishobora gutandukana igishobora gutandukana n'impamvu y'umuntu wapfuye ariko gupfa n'umuntu nyine aba yapfuye abantu rero bakwiye kwicara bakabiganiraho kugira ngo abantu babane mu mahoro kuko ntabwo abantu bazahora baterana amagambo bamwe bumva ko ari bo banyarwanda nyabo abandi bumva ko atari abanyarwanda twese turi abanyarwanda kandi dukeneye kubana mu mahoro ibyo navuga kuri uyu munsi rero ni ibyo ngibyo kubera ko Kizito ntago nigize mumenyaho ibintu byinshi cyane gusa ibyo namenye ni amakuru nyuma yo natangiye kuyakurikirana afungwa ubundi nakurikiranaga indirimbo ze nkazumva kuri radio nkumva ni indirimbo zifite ubutumwa bwiza nkumva ni indirimbo zikangurira abantu kubana mu mahoro n'iriya fondasiyo KMP ya Kizito Mihigo nayo narayikurikiranye ibikorwa byayo byo yakoraga mu magereza ahuza abantu yumva ko abantu bari no mu magereza n'abari abantu nk'abandi umuntu bakwiye kwegerwa bakaganizwa rwose nabyo numva ari ibintu abantu bakwiye kwicara bakarebaho ubutumwa yasize ubutumwa yavuze ntibuzazime n'abumva baba baragize uruhare muri ibi bintu ntekereza ko ntagira inama umuntu wari wese kugira ngo hagire undi muntu utakaza ubuzima kuko nabivuze iyo umuntu apfuye ntabwo biba bisobanuye ko icyo washakaga kugeraho ukigezeho mu by'ukuri niba wari ufite ibibazo 10 byikuba kabiri bikaba 20 kubw'impamvu y'uwo muntu kuko nta bubasha na buto umuntu afite bwo gukuraho umuntu bwo gukuramo umuntu ubuzima bwe ngo abumutakaye abutakaze so rero uyu munsi navuga ngo muri twe nta wagize uruhare kugira ngo ubeho ariko ukwiye kutubera isomo ku bantu bose ibintu byo kwangana bigahagarara abantu bakabikuramo isomo ryo guhagarara kuko uko bizakomeza gutya niko hazakomeza kugenda habaho ibintu abantu batagira uruhare mu kugira ngo bibeho kandi bitari byiza bihagararira ahangaha njye niko navuga ibintu byo kugira nabi ibintu by'inzangano ibintu bya munyangire ibintu bya munyumvishirize ibintu bya munkurireho ibyo bintu bihagararira ahangaha niba mu badukurikiye harimo abashobora gufata ibyo navuze bakabivuga bakabitambutsa babitambutse batyo nta muntu ukwiye kuvutsa ubuzima undi muntu atigeze agira uruhare rwo kugira ngo abari ku isi n'uwaba yaragize uruhare nawe ntekereza ko atabitekereza ibyo bintu nta muntu wanga umwana we murakoze cyane rero mukomeze kugira ibihe byiza ndabashimiye cyane kandi kuba mwampaye umwanya mwakoze Imana ibahe umugisha Theoneste ndagushimiye cyane nagize akabazo ka technique ku giti cyanjye ubanza imbaraga nari mfite zo kugupresenta inshuro nyinshi nagupresente nawe ako kabazo wakagize zasanze nge nawe tutaba ahantu icyarimwe biranga ko ngupresenta ariko ndagushimiye cyane umwanya uratugendanye ntabwo nawe kwirirwa nongera mvuga ibintu byiza cyane cyane ku bantu bari mu Rwanda bakora ibikorwa by'indashyikirwa mbavuzeho ntago byarangira ariko unyemerere mbere yuko uvaho
technique yawe na wifi yawe nayo itwemerere ngire utuntu duke usomera abantu bo kuri YouTube bavuze kuko turi live ariko ubwo mbere yaho babanje kuvuga kuri Adeline ati mon ange gardien umu mama w'intwari ari we Adeline hari undi wavuze ngo yitwa Sikujua Jean-Pierre yavuze ngo gloire à Dieu mère Adeline laissez l'excellence parler à votre place. Vous êtes une mère de référence pour ma vie en Jésus-Christ. Umwe witwa my family nawe ati Imana ishimwe yarinza Adeline n'umuryango we Imana yerekanye gukomera kwayo n'ibitangaza byayo muri Adeline abizera Imana ntibazakorwa n'isoni. Iyo ni ya ntwaro twabonye abantu bari kwerekana ya Bible. N'ukuri nibyo nanjye ndabyemera. Hari undi wavuze kuri Kiyo na Reyo ibyo ndumva iteme yazaduha akanya abafana ba Reyo Sport n'abakiyovu tukazagira umwanya wacu kuko nubwo nashimishijwe na Maitre Ntaganda w'umuyobozi uwo muntu w'umureyo azatubwire umureyo muzima wa mu Rwanda ntawe nzi dukomeze ubwo iteme ryaka ndagira ngo mbwire Tewo ko yambaye neza cyane ntabwo Tewo tubireke ibyo yambaye ibyo ni igihe iteme kizaduha ukwabyo ahubwo reka mubwire akajambo uyu muntu witwa my family uri gukomeza kudukurikira anatwandikira yavuze ati umubavu please nk'ikinyamakuru twemera kandi cyemerewe gukorera umurimo w'itangazamakuru mu Rwanda please udukurikiranire amakuru ya idamange bataramwica urubozo please udushakire n'amakuru y'abahati ako niko ka message nagira ngo Beteo hopefully wifi yari kiriho Tewo turagushima cyane uburyo tugerera aho tutabashije kugera turagushimiye cyane ko ibyo ukora uraho ngaho twebwe rimwe na rimwe iyo turi hano tutabibasha